Mutunzwe no gusaba, nicyo Sha, nuko bivuze. nguko pe. None se hari ikindi wakora, ko niyo ugiye gusaba akazi bahita bakubwira ati: "Uzagakora utareba?" Ntabwo Uzagakora umeze wabasha gutya se? kumesa. Hari uwigeze yigaho muri mwe se? Kwiga naho Kwiga se kwiga, baratunyuzuraga cyane, umuntu agera bivamo kubera umuntu akomeza guserereza n'iki ngo akatubwira ngo dufite ubwenge buke bwinshi. Ngo ufite ubwenge Ubwo buke. Murashaka, icyo mushaka ni uko Amafaranga nibura makeya. Akantu gato gato cyane kadutunga. Ubu si iyo muyabonye muyakoze iki? Murya resitora, Nawe murahaha, mugabo, mugateka. Nawe mugabo, ndumva ubumuga atari ubwa twebwe twenyine. Oya, hari Amafaranga. nyine icyo mbaza. Yego. Iyo muyabonye mubasha kwikorera ibintu bituma muya Reka. byaza Urumva, umusaruro. urumva iyo umuntu yabonye tuhita tuyaha ku baturanyi, tukababwira ati natwe mutwongere mu mubare nyine, bakaduhamagara bihiye. Nuko nguko akenshi, ariko unafite nayo umuntu yakoresha yivuza byaba byiza kurushaho. Dore imbwa. Imbwa z'iyi minsi yakurya ikakumara. Imbwa z'iyi minsi zirashonje na ehe yakurya ikakumara. Wari ugiye kutubaza kode, hari hagezeho icya kode.